iyi ngiyi ni channel yanyu Bwiza TV. Kuri ubu ngubu noneho umuhanzi Chris Brown byongeye byamukomereye kudore ku bungu wari mu mazi abira nyuma yaho yasabwe kwitaba inzego z'umutekano kubera amafoto yagiye ajya hanze ari kuniga cyangwa se afashe mu ijosi umugore w'inshutiye. Gusa ibi ngibi Chris Brown warabihakana avuga ko bari bari mu mikino bari gukina, ko atamunigaga by'ubugome cyangwa se byo gushaka kugambirira kumwica. Polisi ya USA yaketse ko uyu muhanzi yongeye kugaragara ko imyitwarire mibi yo guhohotera abagore nk'uko byagenze mu mwaka wa 2009 ubwo yahohoteraga umukunzi we Rihanna nyuma bikaza kubaviramo gutandukana. Uyu muhanzi wari wambaye ubusa hejuru yagaragaye afashe mu ijosi umugore bivuga ko ari inshuti ye. Ubwo bari bari mu mujyi wa Miami bivuga ko inzego z'umutekano zaho zaje kumutumiza nyuma yaho yagaragaye asa nk'uniga uyu mugore. Nubwo uyu mugore yagaragaraga nk'aho yabangamiwe n'igikorwa cyari kiri kumukorerwa cyo gufatwa mu ijosi, uhagarariye uyu muhanzi ariwe Mark yemeje ko uyu mugore ari inshuti ye ndetse ko bakinaga cyane batari bagamije kuba yamugirira nabi dore ko bari banasohokanye. Si ubwa mbere Chris Brown avuzweho guhohotera abagore kuko mu mwaka w'2009 yahohoteye umukunzi we Rihanna. Ibi ngibi byajwe no kugarukwaho n'urubuga rwa Snapchat aho bashyiragaho amafoto aha amahitamo abantu abo bakunzi babo bakoresha Snapchat aho bavugaga gukubita urushyi Rihanna cyangwa se ugakubita ingumi Chris Brown. Ibi ni ibintu bitaje gushimisha Rihanna biza kurangira bahombye amafaranga menshi y'akayabo kubera amagambo Rihanna yakurikijeho nyuma y'iki gikorwa. Kugeza ubu ngubu biracyari urujijo, ntibaramenya ko kose yaba yabikoreye mu gukina nk'umuntu basanzwe inshuti ye bakina cyangwa se ubugome yongeye kubikorana yongeye kwibasira igitsina gore.